Hello, nongeye kubasuhuza, nizere ko mumeze neza aho muherereye mwese. So twagiye tugiye gusobanurira hamwe ikizamini cy'amategeko y'umuhanda cyakozwe tariki 25 z'ukwa 10 2023. So mbere na mbere kura subscribe hasi wowe utarayikora. So twagiye n'ikibazo cya mbere. Gutwara usungazunga mu muhanda A. Ni bibi ku kinyabiziga cy'imitende ibiri. B. Ni bibi igihe cyose. C. Ni bibi ku kinyabiziga cy'imitende ine. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Susubize kubyumva gutwara uzungazunga mu muhanda. Hitamo mwisubizo uko ari bine. So twagiye ukurikije uko byumva. So twakomeza n'igisubizo nimba wasoje. Igisubizo angana ni B, ni bibi igihe cyose. So mu by'ukuri ntibyemewe gutwara uzungazunga mu muhanda. So mu gihe ukumva ikinyabiziga cyawe kitameze neza, ni byiza kwajya kugikoresha kikaza kimeze neza. Tukomeze n'ikibazo cya kabiri. Ibyapa by'inyongera bishobora kumenyesha A. Ibitegetswe byihariye gusa. B. Ubugerure cyangwa amarangamategeko rusange cyangwa ibibujijwe ndetse n'ibitegetswe byihariye. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Tubiremo ikibazo. Ibyapa by'inyongera bishobora kumenyesha A. Ibitegetswe byihariye gusa. B. Ubugerure cyangwa amarangamategeko rusange cyangwa ibibujijwe ndetse n'ibitegetswe byihariye. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. So twagiye subiza uko ubyumva maze dukomeze. So twakomeza rero n'igisubizo nimba wasoje. Igisubizo ni B. Ibyapa by'inyongera bimenyesha ubugerure cyangwa amarangamategeko rusange cyangwa ibibujijwe ndetse n'ibitegetswe byihariye. Twagiye n'ikibazo cya gatatu. Igice cy'inzira nyabagendwa gikikijwe n'imirongo ibiri y'umweru iciyemo uduce kandi iteganye. Tegereze neza ishusho. So barimo kutubwira utu turongo turi mu mpande ahangaha dushagaguye kandi urabona ko duteganye. So barimo gusubiza hitamo nk'ibi bibazo uko ari bine. A. Ahagenewe guhagarara umwanya munini n'umuto. B. Ahagenewe abanyamaguru. C. Ahagenewe inzira y'ibinyamitende. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. So hitamo ukurikije uko byumva maze dukomeze. So itekereze neza ishusho amaze uvuge ikigenewe kuduce icyo tugenewe. So twakomeje n'igisubizo. Igisubizo ni se ahagenewe inzira y'ibinyamitende. So kuba atazi ibinyamitende ni ikinyabiziga kigizwe n'amapine abiri. Akenshi nicyo bakunze kuba bavuga tutumoto ndetse n'amagare.
twakomeza n'ikibazo cya kane. Muri iri sangano ry'umuhanda hari icyapa gisobanura guhagarara n'umurongo wera urombereje mu nzira. Niyo mpamvu ari iki cyapa cyo guhagarara hano? Turimo kubaza iki cyapa cya stop. So niyo mpamvu ari iki cyapa cyo guhagarara aha ngaha? So A, biragoye kubona neza mu muhanda munini. B, umuvuduko mu muhanda munini uvanyweho. C, ni mu isangano ry'umuhanda rikoreshwa cyane. D, hari imirongo iburira ibyago bitunguranye. So twagiye hitamo n'ibisanzwe maze dukomeze. So dukomeje n'igisubizo. Igisubizo ni B, biragoye kubona neza mu muhanda munini. Ikibazo cya gatanu, ishusho y'icyapa kivuga gukikira bitegetswe ni A, mpande eshatu. B, uruziga. C, urukiramende. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Subiremo. Ikibazo cya gatanu, ishusho y'icyapa kivuga gukikira bitegetswe ni A, mpande eshatu. B, uruziga. C, urukiramende. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Namba subiza maze twikomereze tamo. So nimba basoje rero twakomeza n'igisubizo. Igisubizo ni B, ni uruziga. Ikibazo cya gatandatu, telefoni ngendanwa ntigomba gukoreshwa A, ahari ibimenyetso bimurika. B, igihe utwaye ikinyabiziga ku muvuduko kilometero 20 mu isaha. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri. So hitamo kubyumva maze twikomereze. So twakomeza n'igisubizo. Igisubizo ni B, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. So muri make, telefone ngendanwa ntigomba gukoreshwa mu gihe utwaye imodoka. So icyo ukora, ugomba guparika imodoka ku ruhande ukavuga maze ukarangiza. So ikibazo cya karindwi, uhereye kuri ibi byapa habujijwe. So itegereze neza, ibi byapa uko ari bibiri, habujijwe ibi bikurikira: A, kunyuranaho ku binyabiziga birengeje imitende ibiri ibumoso no kugendera ku muvuduko urengeje kilometero 70 mu isaha. B, kunyuranaho ku binyabiziga bikururwa cyangwa ibinyabiziga birengeje imitende ibiri ibumoso. C, kugendera hejuru ya kilometero 70 mu isaha. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo.
So hitamo ukurikije uko uzi ibyapa, uko mwizi ibyapa, maze dukomeze. So ku batazi ibyapa mwazansaba video nayo bakorera ibivugaho. So natinze rero twakwikomereza n'igisubizo. Igisubizo ni A, kunyuranaho ku binyabiziga birengeje imitende ibiri ibumoso no kugendera umuvuduko urengeje kilometero 70 mu isaha. So nibyo bibujijwe icyapa, urabona ko icyapa cya mbere hasi habujijwe kunyuranaho ibumoso, ndetse habujijwe no kurenza kilometero 70 mu isaha. Cyose cya munani, umurongo ucagaguye uvuga ko buri muyobozi abujijwe kurenga, uretse mu gihe A, agomba kunyura ku kindi kinyabiziga, B, gukatira ibumoso, C, guhindukira cyangwa kujya mu kindi gice cy'umuhanda, D. Ibi bisubizo byose ni byo. So subiza uko ubyumva maze dukomeze n'igisubizo. So nimba wasoje gusubiza twakwikomereza, igisubizo ni D. Ibisubizo byose ni byo. Kibazo cya cyenda, umuyobozi w'ikinyabiziga ashobora kunyuranaho A, ahamanuka, B, igihe umuhanda ari mugari, C, igihe umuyobozi w'ikinyabiziga kiri imbere ye amwereka ikimenyetso kimwemerera kunyuranaho. D, nta gisubizo cy'ukuri. Subiremo, umuyobozi w'ikinyabiziga ashobora kunyuranaho A, ahamanuka, B, igihe umuhanda ari mugari, C, igihe umuyobozi w'ikinyabiziga kiri imbere ye amweretse ikimenyetso kimwemerera kunyuranaho. D, nta gisubizo cy'ukuri. Subiza kubyumva. So nimba warangije gusubiza twakwikomereza, subizo ni C, igihe umuyobozi w'ikinyabiziga kiri imbere amweretse ikimenyetso kimwemerera kunyuranaho. Kibazo cya cumi, igihe utwaye umuntu mu kinyabiziga cyawe akibagirwa kwambara umukandara wo kwirinda ibyago, ugomba A, gukuramo umukandara wo kwirinda ibyago wambaye ukawambara mwembi, B, kubyirengagiza wizeye ko nta mpanuka muri bukore, C, funga cyane umukandara wo kwirinda ibyago wawe, D, kubibutsa kwambara umukandara wo kwirinda ibyago. Susubiza vuba vuba ikintu wakora ubonye mugenzi wawe yibagiwe kwambara umukandara wo kwirinda ibyago. Subiza uko ubyumva maze dukomeze. So twakomeza n'igisubizo.
Isubizo ni de kubibutsa kwambara umukandara wo kwirinda ibyago. Ikibazo cya 11, nijoro igihe ijuru rikeye itara ribonesha icyapa kiranga nimero ikinyabiziga rigomba gutuma izo nimero zisomerwa nibura mu ntera ikurikira. Subiremo, nijoro igihe ijuru rikeye itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga rigomba gutuma izo nimero zisomerwa nibura mu ntera ikurikira. A. Metero 150. B. Metero 50. C. Metero 20. D. Metero 10. Susubiza vuba vuba uko byumva. So nimba wasoje rero twakwikomereza n'igisubizo. Igisubizo ni C. Metero 20. Ikibazo cya 12, iyo akanyabiziga gasunika cyangwa ibyo gatwaye bidatuma umuyobozi abona neza imbere ye, uyu muyobozi agomba gukora ibi bikurikira: A. Gushaka umuherekeza. B. Gukurura ikinyabiziga cye. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Basubiza uko byumva. Gikomeze n'igisubizo. Bo twakomeza n'igisubizo. Igisubizo natinze ni B. Gukurura ikinyabiziga cye. Ikibazo cya 13, iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko muvuduko ntarengwa ku modoka zidafite ibizibuza kwiceka kubera ko ariko zakozwe, ni A. Kilometero 70 mu isaha. B. Kilometero 40 mu isaha. C. Kilometero 25 mu isaha. D. Kilometero 20 mu isaha. Subiremo, iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa ku modoka zidafite ibizibuza kwiceka kubera ko ariko zakozwe, ni A. Kilometero 70 mu isaha. B. Kilometero 40 mu isaha. C. Kilometero 25 mu isaha. D. Kilometero 20 mu isaha. Hitamo. Twakomeza n'igisubizo. Igisubizo ni C. Kilometero 25 mu isaha. Ikibazo cya 14, icyapa kivuga icyerekezo gitegetswe kigizwe n'ikirango cy'ibara: A. umweru. B. umutuku. C. ubururu n'ikirango cy'umweru. D. umukara. So subiza ubyumva. Dukomeje n'igisubizo. Igisubizo ni C. ubururu n'ikirango cy'umweru. Icyapa cya 15, ikinyabiziga gishya kigenerwa gusuzumwa bwa mbere nyuma y'igihe kingana iki? A. nyuma y'umwaka umwe. B. nyuma y'imyaka ibiri. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. So hitamo igihe ikinyabiziga gishya kigenerwa gusuzumwa bwa mbere. C.
So twakomeza n'igisubizo. Isubizo ni B, nyuma y'imyaka ibiri nibura. Ikibazo cya 16. Ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira ibikoresho by'ihoni byumvikanira mu ntera ya metero 20. A. Amapikipiki. B. Velomoteri. C. Ibinyabiziga bigendeshwa na moteri bidapakiye. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. So hitamo ikinyabiziga kigomba kugira ibikoresho by'ihoni byumvikanira mu ntera ya metero 20. So hitamo maze dukomeze. So dukomeje, igisubizo ni B, ni velomoteri. Ikibazo cya 17. Uretse igihe hari amategeko yihariye akurikizwa muri ako karere, ikinyabiziga cyose gihagaze umwanya muto cyangwa munini, iyo gihagaze mu mwanya wo ku ruhande wagenewe abanyamaguru kugira ngo bashobore kugenda batagombye kunyura mu muhanda, umuyobozi agombye kubasigira akayira gafite byibura ibipimo bikurikira by'ubugari. A. Metero imwe. B. Metero ebyiri. C. Metero igice. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. So hitamo ukurikije uko ubyumva, twumva ikibazo. So nimba nasomye ndi kwihuta, wasubira inyuma ugasoma ukaza ugahitamo vuba vuba, maze tukikomereza. So nkomeje n'igisubizo. Igisubizo ni A, ni metero imwe byibura. So ikibazo cya 18. Ku mihanda yagenwe na minisitiri ubifite mu nshingano, ibyapa biburira n'ibyapa byerekana bigomba kugaragazwa kuva bwije kugera bukeye n'urumuri rwihariye cyangwa amatara ku mihanda cyangwa ibintu ngarurarumuri. Igihe ijuru rikeye, intera y'ahagaragara igomba kuba nibura A. metero 50. B. 120. C. 150. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. So hitamo intera byibura igomba kugaragaramo. So nkomeje n'igisubizo. Igisubizo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igice cya 19. Nta tara na rimwe cyangwa akagarurarumuri bishobora kuba bifunze ku buryo igice cyabyo cyo hasi cyane kimurika kiba kiri hasi ibipimo bikurikira kuva ku butaka igihe ikinyabiziga kidapakiye. A. santimetero 30. B. santimetero 20. C. santimetero 50. D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. So hitamo ukurikije uko byumva. So mbo nihuse nakomeza n'igisubizo. Igisubizo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ikibazo cya 20. Iki cyapa gisobanura iki? So ni icyapa cy'uruziga
umuzenguruko n'umutuku, ubuso n'umweru, ikirango mu ibara y'umukara. A. Hanyurwa na velomoteri gusa. B. Na modoka. C. Hanyurwa n'imodoka gusa. D. Ntihanyurwa n'amapikipiki. So, hitamo uko byumva, uko bizi se, baze twikomereze. So, dukomeje n'igisubizo. Igisubizo ni D, ntihanyurwa n'amapikipiki. So, ndabashimiye cyane mwe twabanye n'igikosorwa ry'ikizamini cy'amategeko y'umuhanda. So, twakomeza n'ibindi bizamini bikurikira nkomeje kubategurira. So, ndabashimiye cyane mwe twabanye n'ikizamini. So naho buta no mu yandi ma videos agiye atandukanye, andika amanota wagize hasi muri comments. Naho buta, ciao ciao.